Sini half time rero nk'ibisanzwe ikiganiro cyacu murakizi ko ari box to box twatuganira ku makuru y'imikino atandukanye. Ubwo rero mbere yuko dukomeza ndabanza mba muri kire mugenzi wanjye n'undi dusanzwe tumutuzi mu buryo bw'amashusho yitwa njye nkunda kukwibeshya ngo ngo yitwa Jonathan naho Imana kare no munyezamu mu Burundi. Ari nabanyita maestro. Mu biki ubwo? Umusaza. Ubu ni ngiye reka kugira urumva. Ngiye nakinye umupira urumva. Ariko abantu bose. Oya ngiye umupira mvuga ntago ari ibihuha. Eh. Narawukinye za bibiri. Mvuze wahitumirwa za bibiri na rimwe. Bibiri na rimwe? Ubwo ufite imyaka ingahe? Bibiri na rimwe. Bibiri rimwe? Ubwo nuvuga ngo watanze Juma Kaseja kurusha umwaka umwe muri kariyeri. Ushatse kuvuga ko yatangiye bibiri rimwe? Bibiri rimwe nakinaga umupira. Ibihumbi bibiri na rimwe? Bibiri na rimwe. Uwo bita El Fenomeno Gifaru kuri karaga kwa feke. Ngiye niko najyanaga mu kibuga. Kagasunzu. Uzi umwanzuro umfashe. Urashaje. Na misazi. Bibiri rimwe? Bibiri rimwe nari ndi mu kibuga. Ubwo rero reka twikomereze n'amakuru. Wowe ko numva uba wikuruta hirya no hino. Eh. Hanyuma reka mbanze nkubaze wowe. Watangiye kureba umupira uvuga ati ngewe. Nzi ibyo ndeba. Hari ryari? 2003 ariko ruhinja ariko sada 2003 areka cyane 2003 icyo gihe amashusho yarakiri icyo bita analoge yakiri umukara n'umweru cyo bita ntwaribura tureba uza abakinyi nyuma yaho gato no haje ababitaga abankora nkwese urabazi bakira muri za mukuru ndamubona icyo gihe nibwo none nari natangiye kunsesengura eh mvuga none munyeza mu mwitondere nibwo wasesenguraga naga ari bwa wure natangiye kusesengura 2005 ntago uri muto nyama kumenya umuntu ati ko yarari eh avuga nti uri umuntu yibeshye cyo bita yakoze marikaje mbi cyo nani mbizi icyo gihe ubwo rero ikihuta cyane Jonathan rero mu kanya gato nibwo Ferugafana no baravuze bati reka tubahe. Iyi nicyo bita breaking news. Nge na twarababwiye ngira ngo wenda barabibonye twaje tubicisha kuri social media zacu. Tuvuga ko uyu munsi ari cyo bita simusiga. Kujyanye na championa. Kujyanye na championa. Ubwo rero twaherekera aba tuvuga ati bizaba mu matsinda tukabara n'icyo gishoboka. Nicyo rero n'undi cyashobotse amatsinda ne. Champion igomba gutangira ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu ikarangira ku itariki 29 z'ukwa gatandatu. Iminsi 20 ubwo bayaha iminsi 59. 59. Ubwo ni ukuvuga ngo rero ubwo ni 60 kuko ni 63 ni itariki ya mbere bazayikina ubwo ni ukuvuga ngo ni amatsinda ane itsinda rya mbere twihuta cyane irimo APR Bugesera AS Muhanga na Gorilla itsinda n'amakipe urumva ko urumva ni itsinda kuri APR rirakinika hanyuma itsinda rya kabiri ririmo Rayon Sports Kiyovu Gasogi United na Rutsiro turaza kuhagaruka komeza itsinda rya gatatu seri ririmo Police AS Kigali Musanze na Etenseri Itsinda rya kane de ririmo ikipe ya Mukura Sunrise Marine na Espoir Rusizi. Jonathan, itsinda ry'urupfu turigiriri. Itsinda ry'urupfu ni B. Rayo Kiyovu Gasogi na Rutsiro. Aho Rayo? Rayo Kiyovu Rutsiro yari ibirinduye umuntu. Yabanje kuyikubita ibimenyetso. Ibimenyetso birahari. Yari yibihaye. Rutsiro imeze neza. Imeze neza. Kiyovu hano ruguru kumumena nayo ibikubita gatuki kandi ivuga iti ngurisha muri Rayo. Ati twatangiye naba ariko nandi mahirwe bahawe kugira ngo bari uko hanyuma gufata gasogi uko yizi ukayicomeka muri Kiyovu na Rayon Sport. Hari umuriro. Habagiye gukora icyo bita. Ahangaye ikintu mbona gihombo abantu baho. Na boss Kenny. Jean Paul Nkuru nziza Kenisi na Hemedi. Aho hasi harimo na Gorilla. Ni ninde? Gorilla iri ko. Ni Rutsiro. Ni Rutsiro. Rutsiro ubwo ni ndera. Rutsiro nta muntu. Rutsiro nta muntu iragira uko akazi. Ubwo no kuvuga ngo hano hazaba duel y'ikintu bita. Hano no kuvuga ngo Rayo na Kiyovu. Nizo ntamirwe gukomeza. Gasogi ukayishyira he? Nabonyishyize ku ruhande. Yewe buriya reka nkubwire. Buriya mu bintu bya mbere bivugiye hano. Simbivuze uyu munsi ku itariki esheshatu. Kiyovu yigeze mu bintu byaturumwa no rwavuga ngo igihe cyose habaye amatsinda ikigaragaza ibyo agiye mu matsinda gaba kabaye ngo yagiye mu matsinda ngo ibimeze neza Kiyovu bacunze nayo yanagitwara cyane subizi se ko igihe cyose amatsinda shampiyona ayo matsinda Kiyovu yagiye zitwara cyane ariko ikintu nakubwira Kiyovu ntago ngiye mbashyira amakipe agomba gukomeza bivugiye aha ndaca kumumena nemye kamarade tumuhebye arayimanura arataha ahubwo kamarade nayo arayimanura ajya kuzamura gicumbi inshuti yawe kamarade na Kiyovu agiye kuyimanura muri ubu buryo
najya kuko kiyovu kiyovu hari kintu kubera tangiye nabikuriye ikintu bita tuyihebe ikintu bita mashara urayikize iyo mashara ndayo amashara ukuntu yaka urabizi none uyikize nka gapeteroli biragurumana ku buryo n'abaturanye bavuga ati turate kiyovu rero ejo ndi sibwo bandikaga nabana bangandika inkuru hano kuri wa halftime.rw kuri website uvuga ati umuvandimwe ivuye kure anyarukiye aho bita Zahora Amsterdam. Onye yasije amasezerano n'uganda rwa masa. Kamarade namonye waramumanuye. Kamarade naravuze nti igishoboka nuko ziradirira ishoboka kumusigera. Ngo bagiye kuzana ico bita assistant coach. Igwana ngo umuzungu uhendutse. Abona kamarade ngo umutoza bayongirije bahenze. Kamarade. Ngo bahombeje Kiyovu. Urumva yavuye muri gicumba hembwe 1600. Cyo amafaranga y'u Rwanda. Y'amafaranga y'u Rwanda. Bamukubita kuri miliyoni 6. Ntabwo yari kuza 6 se buriya zirimo. Nyine ndi kukubaza. Oya, ubu ngubu ari guhembwa amafaranga kamarade ugaranye umuzi imwe n'ijana. Iryo jana se riba riryiki. Ni rya mitwe. Ijana bita icyo bita communication. Na transport ihato na hato. Apa niyo kujya mu kazi. Nayo ariko igomba kuza ku mushahara. Hari ikipe nzi inaguhana amafaranga yo kwakira abashyitsi. Yampaye. Iyo ni police. Andi kipe y'imbyeyi iba mu kigo. Hari ikipe nzi igwa transport nayo kwakira abashyitsi. Police Dominica ababire. Dominica njya nyakirije ku mushahara wa police. Reka. Baguha icyo bita visite. Dominique uramuvuze nibuka ko ari mu bakinnyi bahembwa menshi y'isezo. Dominique baramuzamuye hejuru cyane. Reka da. Niba kuri midene umwatake. Dominique ahubwo ni akabumwe mu bakinnyi bura bizigamira cyane kurusha abandi mu gihugu. Kuba nanza gira. Dominique ngonguki? Oh. Uzajya hano bita mu gatenga navuye iyo. Ikitwa makaro cyo kivuze. Dominique umuntu utandukanye. Ni wo muntu ufite inzu nini mu bakinnyi. Ndaza kumubaza mbwire uti ntiyo foto. Mbwire ko ari mu bakinnyi bazizigama we n'ubita Salimane Eric Zidane. Twari turi kukivuga rero kuri. Hanyuma rero tsinda rya kabiri twarimo tuvuga tuti ni tsinda ry'urupfu rya. Nakubwiraga nti gasogi buriya gasogi ni ikipe iri compact. Ifite n'imbara nyine utamenya ngo uragutsinda nindi. Ushobora kugutera utamenya iturutse. Uri kubona Dortmund y'ubu ngubu. Dortmund ntiwamenya ngo uragutsinda cyangwa ukareba ikipe nka za Leipzig iyo ukareba nk'amaki iyo tugiye ku mugabane w'Uburayi. Cyangwa twajya nko mu Bwongereza ukareba ikipe nka Leicester. Leicester buriya ahantu igeze ni ukubera umutoza. Buriya n'ikipe bita gasogiri compact ikagira medi ishyushye nabyo bituma bagira kiriya gitutu bakavuga ati noneho bosi. Ni tutigaragaza aratubirindura cyane kuko hari ya United squad match itahanu ikina bafata umwanzu tayari bivuze ngo gasogeza akina kuri spirit ngenda bona Rayon Sports na gasogi tayari kuko ari ihora rireyo cyane Rayon Sports uko yemeze kose rireyo hanyuma itsinda rya police ya Kigali Musanze na Etincelles Musanze na Etincelles gafaranga barakabonaga ni hatazamo kwivangira n'ubusinzi bw'umuvandimwe ntago nabihisha nabereye inshuro ebyiri ntago byaje ubundi uravuga hatajemo ikintu bita ka Musanze wayini biraza kwandikana niba kuko amakuru nacukumbuye urabizi ko umuherwe w'iri kipe akora kiriya kinyobwa cyane ajya avuga ati yamuhaye uburenganzira abwira abo bita kontaburi ati mujye umwegereza urwenge niyinjire akamodoka ke asigaye akora amakesi atakamodoka ke mukuzuzemo nka duto agatamire cyane ariko tunywere mu rugo kuko aranzonze nywera mu rugo nywera mu rugo mwataka ikibazo nywera mu rugo agahita agira n'uti nk'igihugu ahita hamagara cyangwa agasoka nk'ubaherekeje akagenda giye cyane menya zo bazageze no mu mazi ubundi burangiye umvuze ngo nzajye nywera mu rugo najyanywa namara kuya nkavuga ne kamerekeza abashyitsi ushobora kugenda sambiri nkamadagi wagaruka ukabivu wawe ubwo rero nakubwiraga Musanze iri tayari Musanze ifite ikipe cyane ni ikipe byose ubona ko ikipe tarahungabanye muri no minsi yarananunguye kuko Musanze ni ikipe ibintu byose ihora iri ya mbere kupimisha abakinnyi gutangara kugaruka buruzi kuri mu makipe amakipe yagumanya abakinnyi muri lockdown cyane kandi ifite n'abakinnyi bakuru ifite abakinnyi nka ba Sova ifite abakinnyi nka ba Babeba abitwa ba Gasongo bitwa ba Nezme ifite abakinnyi Ndori Bandori abitwa ba ifite ikipe ikomeye y'abantu bakuru bazi icyo bashaka Samson Irokan Ikicuku cyane ifite abakinnyi bakomeye bakuru cyane ku buryo na ni usko umuvandimwe bita Kadogo Arimas uracyamwe muri Musanze tayari niho yiryamiye araza nk'umutoza numba z'ibyo sinshaka ariko tayari Kadogo Arimas aje gukora ikinyi ukitsi ni we directeur technique kuvana ikipe mu matsinda
Seninga se Portugal se rero nahari. Kuvana ikipe amatsinda ubwo nyine no kwifasha mu kibuga cyangwa hanze ikibuga. Azanye cyo bita azanye cyo bita umuzigo. Byanashoboka. Amamye hari itsinda rya kane ndee wahamahirwe Mukura, Sunrise, Marine na Espoir. Sunrise kwa Basena, Mukura mu makipe yatangiye nabi, Sunrise nayo yatangiye kubita igaruka. Marine nayo ni yari yobera utonde. Marine yatangiye neza. Espoir yo wiyiretse. Izajya mu munani zimatahatanira kumanuka. Hari umuvandimwe wazumbwira ngo yari imikorere imyitozo mu gishanga. Ngo imvura yagwaga ikabasanga babaga kubitwa n'icyo biti amahuwezi. Imvura ngo yakubitaga. Ngo yabivugaga akurikije ko batarajya kubasura. Ati ariko bakoreraga imyitozo mu gishanga. Icyitwa amatopi urakiza. Ni kiriya cyondo cyo mu gishanga kiba kijya gusa. Gitandukanye. Kiba kijya gusa nka. Nkivu. Kiba cyo gusa umukara, kiba kimeze nk'ibumba ryatose ku buryo umuntu kandagiramo kigahita kikugera nko ku mazuru. Ndaribona bita amatopi. Hanyuma iritsinda nyine nabikubwiraga Moses Basena n'umutoza ukomeye kongeraho Mukura yari abona umutoza iramufite bita Zapata ukina kane rimwe kane rimwe. Rodolfo Zapata w'abamenyeza umunyarwandine. Nago nzibye nari nzi systeme y'ura muzungu umusitu urabona Mukura ikina uheruka Hernandez acacambonye cyane. Ariko uwo mutoza mushyashya kuba yadapta simbizi ariko Sunrise yo yagumye kwa. Snori ya mabao Mukura aheruka kurya mabao ya East Kigali. Ya East Kigali bine. Imwe yabitegobya. Mu byamo. Gasogise ntiyari yishe. Beritra sinzi uko yitsinze. Gasogi no yari yinyweye yari yishe urumva Mukura nyine bo si Mukura ariko nawe nge ikintu mbona Mukura na Sunrise ahatayari iri tayari ahazarya icyo bita umuzamuko ubwo mu itsinda rya kane tubonye Sunrise na Mukura itsinda rya gatatu Police na Ice Kigali tuyimanura ni Police ya Ice Kigali na Musanze na Etincelles aha ni Police Etincelles ni bivuyemo ni na Ice Kigali ndayikema kuko nayo bo yagize amarushanwa ariko Ice Kigali imeze neza ifite fresher physique irica umuntu uga nga reka njye nkubwira ibintu urumva ikipe abakinnyi bo mu Rwanda bose bari ku rwego rumwe bajya kujya ku rwego rumwe bajya kuba bamwe bajya kuba bamwe usibye wana nk'ikipe ifite abana babita imigirigiri upcoming stars ariko ubusanga difference ari abatozo mu Rwanda buriya difference n'abatoza buriya Ice Kigali buriya njyewe nkiguma na Mateso wagejeje ku kibuga cy'amahoro Mateso yaramutse runi Mukura n'umutoza wongirije apfu Mukura ahubwo n'abatwara igikombe Mateso ni umutoza muhanga cyane yaragiye yari ku bintu bijyanye n'icyo bita assistant kubira bya physique Mateso ewan no gupanga buriya Mateso mushaka no kuganira ukumva kare mu Ice Kigali uwo bita Codone wari physical coach no Mateso yungirije urangye mboneri kabaye nka aka kazi mabomba akora mu mavubura akabona technical assistant video analyst yakabasha ya Eric ikintu bita gusoma umukino ntuwanga kata gusomera mu kibuga singa ite bita implementation gushyira mu bikorwa ni tayari wapi bahita bamubirira wapi kuko nshobora kuza njyewe n'indi Jonathan nkamwandikira inboxing nkamubwira atari ko ubanje mukana akabyaba byiza akavuga atari ko reka ngerageze ku myaka ye akabikora cyane nico kibazo kibo kintu bita igihunga ngo rero amatsinda nayo ngayo ngo Eric ubaye mu disqualify tayari ni police umuntu uvuye amatsinda hafi umuntu uvuye muri round ya gatatu ntabwo Eric afite ubushobozi bwo gutsinda Musanze iwayo ariko hari ikintu tatubwiye hazaba rere tour cyane hari gusa na rere tour arere tour bivuze ngo muri no rondi ya mbere ntabwo polisi ya Kigali ifite ushobozi wo kujya gutsindira Musanze ku bworoherane ikanatsindira i Kigali ntabwo bibaho ntabwo ya Kigali ifite polisi zatsindira i Kigali rere tuvu hanyuma ubwo saa 6 agiye Musanze wenda niba kabye bazanganyiza i Kigali ariko Musanze zabanywa urumva si rimwe hanyuma ubwo nayo ijye gukura amanota ngahe Etenseri nayo ntago yari kurayo ni rimwe ubwo izazamuka ifite icyo bita amanota 4 atatu ya Etenseri Kigali na rimwe ry'i Rubavu urumva saa 5 ukongeraho na rimwe rya Musanze ry'i Kigali 6 polisi ikubita yo Musanze polisi ishaka kugera muri ya polisi amanota 10 ishaka kuyageza itsinda Musanze izakubita Etenseri ikubworoherane kubita 3 yayo
igena ni nuzi irubavi basange bakubite bari tayari mane satandatu ize ikure rimwe ikigali ushaka gutuma umutoza yegura yewe mbikubwiriye aha wenda ubwo numva ngo hano hano nuko ngo tugikoze ku itariki 6 reka tubirebe ku itariki 29 wenda tuzakigarura Yes, I'm a cheap as a letter of Americans. If you don't get to such as an amiza, Zaro Vint, Zuquagatan, Zikarifi. Ichonzicho ni Hunga only Musans. Animal Jonathan, Ichinichi Chiruchi Vuga, New Witamina Shavarins. Yavuzati, young Guru, Musagaran Vian, Watungu, a Jabun in that cotton Matuanichira, Nauri, we were a Raifu, Naravana Gakuri of Taimu, Dimura Sambri, each of it as Sambrejan, Manamakuru, Chavarimura Sambu. Imbarwa hari ya mitavuga tumuvandimwe cyanze cyafite icyo bita reka reka rero maraso ewa akururwa nahageze mu gitondo cyakare cyane samuya ni gicana n'icyo ndane narabibonaga ku ifoto nziza cyane ewa abantu umuntu wakwishaka gutina umubwira ati no bita Lewis hori ndeba ewa kabisa yari tayari kuko nabonaga wakoze icyo bita kugorora Pass yavuze guhuhu kimwe mu bintu bingora buri wari muri ambwira ati komite olympique ubundi kora iki komite olympique ubundi ni urwego rugenzura imikino yose mu gihugu ntago rufata ibyemezo bafata ibyemezo akenshi bafata ibyemezo bijyanye na development bakavuga bati wenda dufite amarushanwa runaka agiye kubera mu gihugu dukeneye ko amafederasiyo aduha abakinnyi bameze gutya kiba ari icyemezo bafasha okay ikindi haragorwahana nk'urwego ruhari ruhagarara andi mafederasiyo ntabwo ishobora kuza ngo wenda ngo kiyuvu ngo yibwe ngize kwibizemo no okay ubwo rero bari bafite asamble asamburira bari ko isanzwe cyangwa ni idasanzwe kuko idasanzwe yarabaye hanyuma rero komite iriho yatoye 2017 manda yari yarangiye mu kwa gatatu no abanyamuryango kavuga ati vaho abandi bati oya nagumeho atuyobora impaka igihe tuzakorera amatora ko hibereye yego narindimo izo mpaka zabaguye ndikuguha yabanje none yingiyi yabanje yo ndayiye yabanje yari fight na ya interview yaro yumvisha avuga atari ku mu kuki yaje amatora hazushyuye yo hanyuma ejo bundi baravuga batereka dukore ndasambure twigize iningingo tunevaluate tureho komite icyo gihe hari igeze tunagaruka no gukina bivanga ngo ese amatora tuyakore mbere y'imikino olympique kuri cyatezaga ikibazo tuyakore mbere y'imikino olympique cyangwa tuyakore nyuma yayo baravuga bati barabitorera bamaze gutora birangira batoye amajwi 28 ko amatora yazaba munyabugisha avuye muri jeze olympique ubwo baravuga bati nta kibazo batora ko amatora bazayakora ku tariki 9 z'ukwa 10 kuri uyu wa kabiri rero twavuga tutu avuga ati yewe rwose mwarakoze kungirira icyizere watunguwe ewa umuntu bita nge irankuru nayibonye mu masaa yine saa yine z'ijoro abantu babanza kubyita ibihuha ni iki ni igihuha umuvandimwe ejo bundi sambere general haribo nabategereje yakunyu kari buvemo urumva none aho ako kunyu karacyabonetse umunyu umunyu wabonetse mamase yakizere kiracyane ugaca bari nege cyane cyo urumva hanyuma ubwo mba ndibajije bigenza bite ariko hari byo nanumvishe ngo harimo ruswa ibindi ngo harimo ngo ko ya hari amakuru ngo yahishaga ibindi ngo niyumvikanaga bundi watu buri iyo umuntu yagiye aba yagiye ntago tuzi impamvu urebye yego yese cyayegujwe yego ipe nabonye yandikiye abanyamuryango ati abanyamuryango colleagues yamanitse ngo colleagues mwarakoze kumfasha n'iki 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 ati ndeguye ati ndagiye ati uzansimbura mwifurije kuzagira iki ubwo se harongera habe indi nteko rusange yo gutora idasanzwe bo ubwo gihari bashobora guhita bakora idasanzwe none ubwo vice president wa olympique ari nde yitwa Festus hari Festus Bizimana hakaba na Rwemarika Felicite ubwo bura bwemereka Felicite aba no mu member muri IOC International Olympic Committee okay ubwo ni buraba yicaye ku vice president cyangwa SCG vice president na SCG bagomba gukomeza kuraninga ariko navyo bagomba gukora nk'inama akuziko iyo habaye ira mikino yaba paralympic cyangwa ino mikino isanzwe hari ubundi icyo bita ibihumbi 500 y'idolari tayari president hari yabamushije arabimanukana 500 iziba izo miliyoni 400 miliyoni 499 abaji nizo buri irane bibishyushye
twice bishyuhiye. Ibumbi 500. Wayi nterekamo nahoze imyumuriro. Haranaze imyumuriro byubanga irashyuhiye. Nayobora manda esheshatu. Imikino arya se bari kane rimwe mu myaka ine. Yego. Rimwe mu myaka ine urumva. Twita quadri. Kandi ko manda ufite imyaka 5. Uhembwa buri kwezi, ufite amafaranga uhembwa buri kwezi. Iri ya zino komite olympique zo ku isi nizo donc ba nizo komisiyo cyangwa inzego zitagira ubukene buri imbere zimeze nka za FIFA bivuze ngo buriya buri mwaka uziko IOC cyangwa cyo bita International Olympic Committee yahaye Rwanda miliyoni miliyoni 100 miliyoni 100 z'amanyarwanda kugira ngo amafaranga arahari ku meza ari Kigali kugira ngo komite olympique y'Rwanda yibakire inyubako yayo barwo ngo nokuzuba kinyuba kwiri complex ishobora no kwakira amafederasiyo adafite ahacumbika byagenze bitu amafaranga arahari bigenda bitu munyabagisha mu nama yari yavuze ko uyu mwaka ugomba kurangira bafite inzu we yaravuze ati nta nubwo tugomba kubaka ngo dukore fondasi no kugura inzu yubatse ihagaze oya abakagura nka cyare n'abakabati dukora bakagura yes ati miliyoni 100 zirahari ziri ku meza ati nta bintu by'amadeni by'amashereka atazigamye ati zirahari cyo gukora no kongera utundi duki kuko bera komite olympique y'isezo 2020 bakoje miliyoni 900 ewa ngawe urangije ibyo nakubwiraga buriya buri mwaka prezida wa komite olympique abayibarira miliyoni 100 tayari hariye buri mwaka avuga ati nje 100 nzajya nziko mu myaka inamaze urumva mu myaka miliyoni 800 kuko afite manda y'imyaka 5 kuko manda y'imyaka kuko ijyana na jeze olympique kandi jeze olympique yabakinye baguha inoti ya senyis tayari ubwo urumva nta munira ne no ibaze none iyo Jeux Olympiques zibaye hari bube na assemble iri bubera aho imikino yabere bari butore president wa IOC hari ya bari cyo bita ijwi ribari ijwi ryavamo inyubako kwiruka ewa ijwi ryavamo ari urumva rero ubwo nge nubwo nyimyamakuru ariko buriya tuzayashaka ntabwo ndamenye impamvu nyamukuru ntabwo ndamenye impamvu ariko ibya ruswa n'iki namuntu umvaga bivugwa cyane ibintu rero bije mu ruswa reka tubyite muri futu hajya tubyite igitu akantu waro buryo akose nawe ibazo ubwo nibyo bifaranga uvuze ko hari aba bivuze ubuhuha nyine ubwo nibyo gusa ariko yabanaga neza nitangaza makuru nakimushimira cyane bizanagora n'undu zaza cyane kugira ngo yongera kumve kitangaza makuru n'umuntu ushobora guhamagara nk'izisaba kumbwira ati ko numvishe gukena gutya BCD bimeze bitadeta kumbwira ati reka ngenze nk'uhamagarire mbanze parike cyane kandi akaguhamagara wowe cyane hanyuma rero indi nkuru iri gutrendinga no bitakiza imana Judith n'umukinyi w'umukobwa ukinaga volleyball bura bamufunze 2019 yari mageragere ubwo rero kuri uyu wa mbere yaragarutse anitwe gute atangira champion kuko muri YouTube bagomba kuba batangira imyitozo mu buryo bukakaye akubita icyo bita indaki yo muri Rayon Sports iyi nkubita ya yimereze mu masango na make sport urabizi ko ikintu bita agafaranga kari sutse bari nako ariko ibi byo wenda byo kubanga gupimisha nago ndamenye impamvu APR na iki kintu wenda ukigano gitatu zakigarukaho APR na Rayon Sports zitarahabwa uburenganzira kuko APR akinyima benshi bari bibereye rubavu haro ndimo ndabyibaza ko amakipe twaga munyezamo wayo ni mu gitondo na mu yanciyeho amakipe twakwiye gufata nkahanganye ntagarabona uburenganzira wenda bwo kuba batangira kubera iki tuzabireba icyo nakubwiraga muri rero hari icyo bita umuterankunga hari uri kuvuza umushya SKOL urabizi yamenyemo 10 million ewa na buri sezigomba kubizirekura ati hari abavandimwe amakuru ari kongeraho acukumbuye bitwa Canary Police iyi Canary yingi tuzerekana mu match bafashe document bamena hasi eskuda bafashe document zose wo bita ubwo singa PO mu Rwanda arangije iteraho kashe ayoherizaho biti Paris arabwira ati ni mwe jambo rya nyuma risigaye kugira ngo dukorane na Rayon Sports tayari tugate dukorana na Rayon Sports bayumvise iyo diru nta gihindutse uku kwezi kwa kane kurarangira bigiye ku murongo cyane imyenda Rayon Sports rero bavuze ngo ibikingo ntiraza ngo bazayironcinga iryamyaho bita mu nzove igomba kubiriho Canary na SKOL igomba kubiriho Canary mu mugongo hejuru y'inomero kari akantu ka Canary Police amazina bakashyira hasi bimwe bisanzwe ikintu babyandika imbere cyakinuza cya SKOL kikazaho tayari no kuri BC brand Canary bayimanukanye muri Akagera bagiye kuri branding tayari ubwo igiriho nuko decoders abari bagiye kuzigura nk'amasoko ewana kubwinshi ikintu decoder na matches zimwe na zimwe za Rayon Sports zagiye zica kuri kanari amanyarwa gataraka twatara nuko ibyo bintu nibyo biri no kuvugwa ko umwanya cyangwa se amasezerano RBA yari yaguze muri Ferwafa
yabonye kanarije ikavuga ati akaruta kandi karakabye yese ivuga iti murabeho muze mudufashe nyabo ati tugabane muze ariko eh ati muze dufatanye eh muze dufatanye na mudutize icyo bita icyo bita kamera wenda gatatu twari dufite naye makuru ari muri reyo nuko abaterankunga yaba canary press yaba skol bari no kuvugana n'umuterankunga naba ba radiant birimo biragenda bivugwa radiant bari basanganywe ngira bakoranaga mu buryo byarahagaze byagusa nyine ibintu bya silence bimeze neza ndetse na banki ya equity Rayon Sports kubona amakuru bisigaye bigoranye mino misi urabizi ko yabaye ikipe ya kigeshi nyine urumva kuyabona reka tujye tujya gukesha urumva ni koti ni ukunywa ariko icyo mubwira cyo ikipe yabaye ya kigeshi byararangiye uzanye ibintu bya maneno n'umuvandimwe w'umuvugizi wajyaga tubwira ati tukaganira ni box ipingu n'ubita ari mukwaho gatatu ubwo rero mu mera z'icyumweru witwariye Joseph n'umuntu bita Matich ni manja Matich Joseph nabonye tayari ayo ni umunyakayonza yarongoye byashoboka ni umunyakayonza kuko bava mu karere kamwe bazwa ko yarongoye mwene wabo cyane cyane pe ntago Joseph yaki ari rero Joseph rero ni Kigali se yashwe ntago avuga ati batazancha ni ya ndimi z'abanyakigali ntashobora ibintu byo kuri manga ntago yashobora kumva ngo bengo mwana urumva ibintu by'abasireyi ntabwo yabaye yafashe umwana wabo ati ngwino mu rugo nibijaguru zafata ijerekani umanuke reka da neza izijagara urabona se gaye yakinga ari mutari kuna akujuje inzu nziza 25 cyane nyamata afite inzu Joseph imeze neza cyane sure afite inzu nyamata kunzi ko ifite urwa ikayonza se ubwo ni yakabiri yuzi nge nzi inzu ya nyamata Joseph Areruya niko abafaransa bamwita ikorotije imiyenzi ubwo rero ntitwagana ku musozo tutababwiye champion zige ko mukanya rugiye kwambika reka twambuke imipaka reka manzi mugeze TZD none mujyana mugeze mu Misiri uhita ukomeza iburayi ikipe bita Simba Sports Club rero nakubwira ko yamaze kugera mu Misiri igomba kubicakirana na Ari Hilal chapo kuri yo yazamutse ari ya mbere cyane buri ofishi ni ya mbere kufite amata 13 mu gihe arahiri ifite amanota 8 uvuga ngo arahiri niyo yatsinda ibitego 300 ntabwo yayifata ntabwo yayibora yamaze kugera mu Misiri cyane bagiye ni ndege yihuta bita imiretsi cyane ndege rwose ndoka yabonaga ejo bundi amakuru bavuga ngo bajye kwishyira ku isoko byagenze ya Simba se kubera cyane nabonaga inkuru sinzi ahantu yaciyeho gutya mbona inkuru uvuga ko imodoka ya Simba ahubwo baguze imodoka ikipe y'abakobwa iyo bagendagamo bayishyira ku isoko nibyo nyine navugaga bagenaga mu gakwasteri bakashyize ku isoko baguze noneho baguze icyo bita ewan ubwo mu bakinyi 25 batwaye harimo na medical gear ubwo nicyo tuba tugomba cyane nicyo tugomba abandi bo nabasanzwe cyane nije ifite inota rimwe n'ababeti na bakinyi 25 mujye kuri half time akadomo rwabo ariho urutonde rwose rwa bakinyi 25 n'amafoto yabo na ba medical gear ubona rwose bavuga bati turagiye guhagararira igihugu cyacu ndetse na karere muri rusange ukamenya ko medical gear buranuwe mu kinyi umunyarwanda wenyine usigaye mu mikino nyafurika cyane haba muri champions league na confederation wenyine ubundi se bari banga Perseni yari iriyo za CS Kigali ibyo bintu by'indoto byibagiranye nyine bavuyemo bose niwe ushaka gukomeretsa niwe wa mugabo wajye niwe munyarwanda wenyine usigaye ubwo ushaka kubwira igikona ati nari Stara domicile kuko twari basa umwaka ushize bari byari bagiranye ariko nyine ugomba kumenya aho kandi ugomba kumenya niwe munyarwanda wenyine hanyuma rero ku mugabane burayi nabonye champions league rurambikana uyu munsi ku isaha isaine n'ubundi mikino ari saa tatu bagarutse saa tatu ni saa tatu kabisa saa 4 saa tatu zuzuye ku masaha y'i Kigali Dortmund hariya Dortmund yigaragaza n'ikipe ya Man City Pep Guardiola ni kuva Pep Guardiola afata Man City ntararenga kimwe cya kane mu myaka uyu ni umwaka wa gatatu bivuze ngo nahangaha ashobora kuhagwa
cyane dore tumundi ritayari ishaka no kumubirindura kuko niba ari ubwo bagerageza arano niba ari ikisa ubwo afite akazi ko kubakuraho ngaho birumvikana ubwo rero ni mikino ibiri hari ni ikipe ya Real Madrid igomba kuba icakirana n'ikipe ya Liverpool ubwo rero urumva ko uwita Varane Rafael abonyera na pe Liverpool ndumiro nubundi umuntu warebye match na Arsenal hanumwe Klopp yakuye okay Rafael Varane rero covid yamucakiye baravuga ati je ku Rwanda ubwo nubundi yari ku kitsinda kuri match ya Bayern Munich n'ikipe ya PSG kuri uyu wa gatatu ntago bazabonamo uwitwa Serge Gnabry Neymar ari karahari Neymar narimo ndeba lineup ya Real Madrid mwiza hagati muri Ajax urabizi ko Ramos ndetse na Varane ngo nibahari barakoresha uwitwa Fernandez ndetse na Eder Militao bine Liverpool ifite ibitego bine ubwo hagati mu kibuga ni Casemiro ruka Madrid na Toni Kroos Karim Benzema Alfredo Di Stefano yego Benzema Karim Benzema Vinicius Junior Marco Asensio bari ku gusatiriza Casemiro Luka Modric Casemiro na Toni Kroos hagati mu kibuga Lucas Vasquez Eder Militao Fernandez ndetse na Ferran Mendy bari muri mu bugarizi Thibaut Courtois aryamye hariya hanyuma Liverpool kwa Liverpool nayo hari Alisson Becker ubita Alisson Becker mu izamu kuri kabiri hari Trent Alexander-Arnold abo bita Phillips Ozak Kabak Robertson abanga mu ri defense Jorginho Wijnaldum uri gushaka na makipe nka PSG Fabinho ndetse na Thiago Alcantara bari hagati mu kibuga Sadio Mane Diego Jota na Mohamed Salah urumva captain arimo captain inde ende ando wa muvuze Anderson nawe ashuki kabaye ubwo nukutegereza Anderson yagiye Anderson makuru ya Anderson mu yambe Anderson akose nafite imvune Anderson na macho muri kende ni hayiki sinzi impamvu fita akavune rwose ubwo nibyo ubwo rero ibindi ni tuzakomeza kunyera tubiganiraho tunareba uburyo mikino zaba yarangiye kimwe cyane box is back bari bayikumbuye cyane message zari zarabanyishije bambaza ati mambo vipi bambaza ati baraguteguye none nje mu isura cyane nayo ikoranaga no bita Eric niyo nkuru ari hakurya namutumye oya uruzwe yaragiye Japan Stadium aho abere match urwanda na Cameroon yahezeyo reka na nubu ndasacinga bakambwira bati ntabwo ari kuboneka agafaranga yajyanye karanga niki nacyo tuburiya abantu baraza no kutubwira ukuntu babyakiye cyane baraza kutubwira ubundi ikintu gisanzwe kiriho ntabwo ari impamvu yo kuvuga ngo ni gishyashya ariko ntabwo ari bishya bivuze ngo abantu baza kutubwira tayari uburyo babyumvishe ejo buriya tuzaza tugaruka ejo ni ku itariki zirindwi gahunda yo kwibuka igomba gutangira ejo dushobora kuzaza wenda tureba abanyarwanda bise bimeze bite abanyarwanda bazize genocide abasportif aba barabafana ibyo tuzaba turi muri no minsi kintu cy'umweru kugira ngo tugende dufatanya twifatanya n'abandi kwibi n'abanyarwanda muri rusange n'inshuti z'u Rwanda buri hari abantu batari inshuti z'u Rwanda hari aho bita abahaters iyo dushobora gusanga ari umuntu uri hari yakubita gatatu cyukane nta na passport agira wenda gazana harebe kasoje ari umuntu uravuze induru kuri twita gusa kasoje so reka tubashimire tuzasubira Je nitwa Jonathan Hassan. Nanje nitwa Migo Saddam aka Jonas Gerard Mukude nungu. Eh sasa.